Yes, muraho neza nshuti bavandimwe bakunzi ba Ishenyi TV Show ndetse na Intore TV Show. Aho ni TV Show. Ni TV Show. TV Show tatabaye. Turabyegereje cyane abakunzi bacu mwese. Nk'uko musanzwe mudukurikirana, murabizi turi inshuti zanyu, namwe muri inshuti zacu, ariko nitwe cyane kurushamo. Rero ubu nyine twabazaniye indi channel nayo dukeneye kumurika, dukeneye gushyira ku mugaragaro, yitwa ngo ni Kibiriti TV. Iyo twakuyeho show wacu yaravuze ngo nta show ntacyabaye, ariko ubu nyine hariho icyabaye kidafite show. Rero turabyegereje mwese. Murabona ko twari tugize iminsi itari mike tudahura n'intore kandi turi inshuti. Rero ubu twahuye kuri ubwo ko ndamwita ngo intore kubera ko ariyo channel yiwe, ariko reka aze abibwire amazina ye akoresha. Njye uri kuri mikoro n'ubundi nitwa Alex Eric, ndi ku kazi Rubegwa Semavuta. Ese uworekera ayo ngayo? Abantu bazakenera ibintu byinshi ngo umuntu avuge ibintu byinshi. Nitwa Ribakari Joseph, korera channel yitwa Intore TV Show. Ntuye ino, ubwino nino nyine muhamumbona kuri YouTube, ariko akenshi mba ndi i Nairobi. Ndango nuko. Yes, Intore TV Show, twari tugize iminsi tudahura. Ariko nubwo twari tugize iminsi tudahura, twari dusa n'abari kumwe kubera ko twari ko twari ko dukorana tuvugana kenshi kuri kenshi. Rero tidukeneye gutinda kubera ko uyu munsi dufite ibikorwa byinshi. Cyane. Hari amakuru nakeneye ko tuganira atabangamiye umuntu n'umwe, ahubwo yubaka imitima y'abantu. Rero ayo makuru ashatse ngo tuganire, tugaragaze kwiganaho turi ko twigana ndetse n'abafana bacu impamvu nyabaki iri mu gutuma abakobwa n'abahungu. Njya nza nkora ku bakobwa cyane. Rero njye uzi ukora ku bakobwa cyane, ureke njye ndaganira ku bakobwa, wacu naganire ku bahungu. Rero ku bakobwa n'abahungu, ibi bintu by'inkundo ubu nyine hasigaye hasa nk'aho haje izindi nkundo zisha zitari zisanzwe iri iwacu. Ni ukuvuga ngo iri iwacu ntibyari bibaho ko hari umuntu wokundana n'umuntu bataziranye gutya imbona nkubona. Oya, ntibyaari. Ngo amwohereze ifoto ngo amukunde. Kandi ubu nyine abahungu bo nyine nimba basigaye barabaye aba slay boy, n'abakobwa basigaye barabaye aba slay queen. Snapchat zaraje. Ugasanga bafashe ibintu ugasanga umuhungu arizagera ku munsi wo gupangana n'umukobwa, kuba batangira gupangana ubukwe, atarageza amakuru iwabo ngo baje kumubariza, bamenye urwo rugo agiye gushakamo ruteye gute, imico y'uyu mukobwa iteye gute. Uko mbavuga umukobwa ko ndavuga n'umuhungu, ngo amenye ngo uyu muhungu iwabo bateye gute, uyu muhungu ateye gute, bikaza kuvamwo ingaruka yo gutandukana igihe bamenyanye gito kandi ibintu bigeze hafi bigiye gutangira, ugasanga batandukanye ku munota wa nyuma wo kuja gukora ubukwe, ibintu byamaze kuja ku mugaragaro. Impamvu ni iki itera ibyo bintu? Icyo kibazo ni kirekire. Ni kirekire. Abantu noneho uko ibintu bimeze, abantu babaye ababandi. Uburyo abantu babaye ababandi ni gute? Njyewe umuntu yagakwiye ubundi gushaka umuntu uri kuri level ye, sibyo? Niba ndenze, ngashaka umuntu urenze, sibyo? Level ni iyihe? Ni ukuvuga ngo level ari umuntu ushobora gushaka n'udashobora gushaka. Ah, ni ukuvuga ngo nicyo nari mvuze ngo abantu baba ababandi. Noneho ukabona ko wowe urenze, ugiye kuzana umukobwa utarenze, ukabona ko nuvuga imuhira ko ari uriya mukobwa ugiye kuzana, kandi wenda iwanyu barenze, batazemera ibyo bintu, kurumva ku bw'izo mpamvu ukaba wubahisha, kurumva, kubera ko ari ukwanga ko bano bantu babimenya bakabyanga, bikaba byotuma ubahisha. None se izo mpamvu zituma rero urumva ugiye gushaka umukobwa utari proud nawe kubwo kugira ngo ube wovuga iwanyu ko ari uyu mukobwa runaka ugiye gushaka, cyangwa ngo umushyire hanze abandi bantu babimenye, urumva ni iki kiba gitumye utaba proud n'umuntu ugiye gushaka? Aho ngaho rero ni ukuvuga ngo impamvu wowe uba uri proud yiwe, ariko ukabona ko wenda iwanyu badashobora kuba proud ye, Eh? Kandi ukavuga ngo umugore ni uwa Ni uwawe. Ni uwawe, kandi numara kumuzana, ntacyo bazaba bagikoze. Ntacyo bazaba bagikoze. Kubw'izo mpamvu Gusa umenye ko ukabahisha. ubu nyine batakibombora, basigaye bakora ubukwe. Ntabwo uzamuzana ngo bamwange. Hajya bazavuga ngo ntabwo uzamuzana ngo bamwange, najya uba wamuzanye mu ijoro bugaca bagasanga uramufite, ariko ubu ntabwo ukimuzana mu ijoro Ariko ngo kandi biragoye kwica ubukwe save the date yasohotse. Kandi buri mu gupfa. Buriya uri mu gupfa. Ni ukuvuga ngo Wenda ibyo bintu ibibazo biba bivuye ku bahungu, kuko save the aho date nabikuye. Save the date isohoka imiryango yaramaze kubimenya, baramaze gukwa. Ibyo bintu aho nabikuye kugira ngo tubiganire, ubushize muri byumweru 2 bishize, ari imbesire ziherutse guhura, zihurira kuri airport, ibintu byaramaze kurangira. Ni ukuvuga ngo umuhungu Hasigaye avuye hanze hasigaye ubukwe. Bica ubukwe kuko ngo ibyo bintu bikaba rero ugasanga bibaye nk'ubujinga, ugasanga ari umuhungu akaba atiyatekereje, ari umukobwa akaba atiyatekereje, kugira ngo bigere ku munota wa nyuma Oh, bari abantu nabonye ubushize abantu bari kuvugaho, biriya bintu birashobora guterwa, umukobwa ashobora kuba yarabeshe umuhungu. Eh? Aha. Wenda akaza amwohereza ifoto zitari zo, yamara umuhungu yahagera yasanga umuntu nyawe, agasanga yazaga amwereka intama kandi ari ihene, akaza amwereka mu buryo bw'intama kandi ari ihene. Kandi nanjye icyo kintu sinogikora. Navuganye n'umukobwa w'igikara, ngomba gusanga ari igikara. Nshitse ngasanga ari inzobe, sibyongora kumwihorera, kuko je nari nkeneye igikara. Ni ukuvuga ngo Ubwo ni urugero ndi gutanga. Akantu kantangaje cyane ngo kari mu byatumye umuhungu aba shitani, ngo yarashitse ngo asanga ngo nyashi ngo yaherukanye umukobwa afite ku ntuzi ku mafoto, ngo yarashitse ngo asanga ngo ari no nyashi. Ngo yari flat kakujya ku irate. Yari kakujya ku irate. None se Ngo nyashi umukobwa yarakoshe. Ni iki? Aho ngaho rero umuhungu yaratunguwe. Iwe mu kuvugana wenda bazaga bavugana umuhungu yambaye, umukobwa yambaye ziriya zo kwambara. Sibyo? Aha. Noneho hageze iwe akubitwa n'inkuba. Nawe nyine urabyumva. Nawe ari wowe ugiye gutereta, par exemple, eh? Uterese umukobwa, mu kuvugana ukaza ubona ni umujyaruhu ku miterere, ariko wamugeraho ugasanga ni umukikuyu ku miterere. Ibyo bintu nawe ntibibaho. None se Ngo nyashi ni kuvuga iki mu rukundo? Nyashi, umuntu wese, eh? Impamvu wambaye aka gapira, eh? Uko Kameze nyashi. gutya, oya, si uko ariko kari kameze gutya gusa. Hari utundi twa 50 bob twari tumeze gutya, twari dusa gutya, eh? Ariko icyatumye utureka ni uko wabonye kano ariko keza kazogaragara neza. Umuntu aba akunze ibintu bigaragara neza, kandi twebwe dukunda ibintu bigaragara. Iby'indani, eh? Ni amahirwe, ni Imana ibizi. Amahirwe gute? Ni None iby'indani. se Ni amahirwe. ukundanye n'umukobwa, muraganiriye, ni ukuvuga ngo ubu nyine nta muntu ugipfa gushaka umukobwa bataganiriye ikintu kirenze umwaka cyangwa imyaka 2. Eh? Rero mukaba mwarakundanye n'umukobwa iyo myaka yose. Yose kabisa. Ni ukuvuga ngo Ariko habe n'ubwo waza umuhamagara kuri video call, hagaragara igice. Umwiciye gahunda ze. None se iyo ugiye ukamugaburira akabyibuha akagira izo nyashi? Tunyashi tuyoboza kubera kuziba. Umwiciye gahunda ze Icyo kintu zose. tukimenye, ibyo ngiyo ntizizanwa n'ibiryo. Uterese umukobwa, Ibiza umwiciye bizanwa gahunda n'ibiryo ze zose. n'ikitambi. Umwaka urashize, imyaka 2, ku munota wa nyuma w'ubukwe uramubarutse. Nawe yarakwiciye. Eh? Iyo urabona, iyo Yakwanze se? Iyo akubwiza ukuri, tubona abo ngabo ko bapfa icyo ngicyo. Iyo amubwiza ukuri, akamubwira ngo nguyu njewe, akamuha amafoto ya nyayo, akamuhamagara video call ya nyayo, nta kibazo. Akamwereka ubusa? Oya, video call ya nyayo agaragara uwo ari we. Ariko giwe nuko hari izindi mbaraga zihishe yazanaga. Izi none Kuko iyo umva. umuhungu aza agasanga ari flat, kiriya kintu bapfuye, agasanga n'ubundi niko yari asanzwe amuzi, yazaga amwohereza amafoto ariko ameze, ntacyari kumutungura pe. Guys, muri comment mutubwire, kubera ko twe tidushigikiye na rimwe Ku kindi. ibi bintu zo guhora nimba none se abahungu iyo batanga iyo baretse ibintu byibuze by'ibidiaspora n'ibiki, bagatangira gukundana bari hano, kuba ari hano kubw'impamvu zo kwirinda. Kugira kuzageza ku munota w'ubukwe batarabona. Rata, nje ndi kumwe nawe. Eh? Uri kumwe nabo? Ndi kumwe Uri kumwe nawe. nabo mu Uzi abantu bamaze kuva hanze bakaza hano bagakora amakuru? Aho. Ni 99 Uwo nguwo aba yaje ku ijana. ari muzima Kurumva? kandi 100% Oya, baba aba yasanze baba uwo barabwizanye bakundanye. Ukuri gute? Baba barabwizanye ukuri, umuntu akamwereka Wamubwira ngo ifoto nta nyasha ya ufite. Hey! Huh? Hey! Ishenyi TV Show, Ishenyi TV Show, Ishenyi. Iyo utaona tu. Tajua tu. Noneho kuri dusubire inyuma kuri iki kintu cyo guhisha urukundo. Iki kintu si cyiza, kuko uba ugiye gushaka umuntu muzabana kandi Akaramata. akaramata, mugani wawe, kandi bazababona muri kumwe. Eh? Niba ugiye gushaka umukobwa, eh? Kumwerekana nta kibazo, kuko si urumogiga ngo kuramuhisha ngo ntumwerekane. Ushaka umugore Uzoza noneho wa umwereke. Forode niwe. Tukaba ushaka umugore wa forode, oya ye. Umugore w'amagendu. Nuzoza utereta umukobwa iwabo bakakwanga, uzoza umureka ahandi. Twamaganye urukundo rw'amagendu. Urukundo rw'amagendu. Rw'amagendu turarwamaganye. Uza ugenda utereta umukobwa, abe proud yawe, nawe ube proud ye, ube Mushyire ku wamwerekana no karubanda. mu bantu, kuko uzamushaka. Numaraga kumushaka, sibwo uzotangira kumwereka abantu. Ayo ni amakosa. Abantu baza bareka ibintu byo guhishahisha, kuko ni ikintu uba ugiye gukora kizahoraho, kandi n'ubundi kizaba kigiye kuja hanze. Ni ukuvuga ngo ugomba kumwerekana. Urukundo ruje ku karubanda. Cyane. Urukundo ruje ku mugaragaro, abantu bazareka Ibi guku umuntu nawe uzakubesha ngo akunda urukundo ruri privé, uwo muntu uzoza umukeka. Ngo iwe ngo agira ibanga. Ngo iwe ngo agira ibanga, Ngo azahisha. ibanga. Ngo ataza akenera ko ngo uwo None se bakundanye nagushaka ngo muzaguma mu ibanga? ngo uwo bakundanye we wa mukobwa ukundanye n'umuhungu utazi ukwereka inshuti ze, utazi ukwereka ba se, genda mutandukane hakiri kare, utazababara umubabaro utazabona ingano uzawujera. Hari abantu Kubera ko nimba ukundanye n'umuhungu, aba ategerezwa kugira ngo ubone ko ari sérieux, inshuti ze zose zikumenye, iwabo bakumenye. Ukabona ko n'ibintu bizavamo. Ukamenya ko ibintu bizavamo. Ariko iyo ukundanye n'umuhungu akakubesha ngo iwe Ariko hari inyana z'imbwa zobikora zigahinduka. ngo yagira ibanga, ngo atashaka ko n'abakuru be babimenya, ngo na bene wabo niba Oya, biyoberwa, uwo ni ikirara. menya ko aho karashaka inzira zose azakureka, Uwo ni akakureka abantu ikirara, batarabimenya. Azoguteza ishinya yatekawe. Ni ukuvuga ngo hari abantu bamwe bararezwe mu buryo butandukanye, ariko nkanje, kuko jewe niyize, tereta umukobwa ngomba kumwereka abantu b'iwacu, nta kibazo. Kaba waterese umukobwa mu Jano nomuzana n'iwacu mu nzu, muri salon, tutaranashaka, nta kibazo. Hari gutereta kuri mu buryo bubiri. Hari ugutereta umukobwa Buduhe hano. Kubw'inyungu umushakaho zihutirwa. Izo ni izi. Inyungu zihutirwa z'ako kanya. Ariko n'ubundi uko umuterese kuri izo wazivuga, nyungu wazivuga. zihutirwa z'ako kanya, Wabisobanura. ukamutereta wamubeshe ko umukunda. Rero inama dukeneye kugira ngo tugire abakobwa, nje cyane nza nkorana nabo. Eh? Nico gituma nje ariho mpangira inama, kubera ko bene bacu b'abahungu ndabazi ni ibisuma. Ni ibirara. Umuhungu urazaza akubwira ko agukunda, uzaza umubwira ngo nimba unkunda, kugira ngo menye ko unkunda, takakwende ngo uze kumusura ngo ahantu hihishe, utaraza kumusura bwa mbere mwabo yicaranye na nyina na Uwo se. ni ikirara, uwo ni ikirara. Azakubwira ngo uze kumusura hihishe asha. Kandi ikindi kintu, ni gute abana b'abakobwa muza muja mu mageto y'abahungu? Umuntu mwoza muvugana kuri WhatsApp, akaguhamagara kuri Safaricom, akaactiva free ya Airtel, akaguhamagara, yamara kandi akakubwira ngo aragukeneye ngo ugere iwiwe. Oya! Iwiwe uzoza wohagera. Ugere iruhande rw'iwiwe, ariko ntugere mu wiwe. Uzamurira hanze yiwe. Hanze yiwiwe nabyo birashoboka, nta n'ikintu cya danger bagiye kukubwira, uretse ko ibintu byose muba mwabiganiriye. Ugiye iwiwe hovuka ibindi bintu. Kubera ko hari ahantu wa mugore wa Kitenge yaravuze ngo umubiri waramunaniye. Ni kwa kundi hari umupasiteri umwe nawe wireze mu ikanisa, aravuga ngo amabarire, ngo yakoze icyaha, ngo yageze ahantu ngo asanga kabisa icyaha kiri tayari, ngo natogisimbuka. Baragikora ngo none Aravuga ngo ntiyogiye mukira. Bamabarire nyine ngo nuko icyaha yasanze kiri tayari. Uwo muntu icyaha nicyo cyamwigenjejeho. Cyamwigenjejeho. We ni umwere kabisa. Kimusisiraho kubera ko cyari tayari, ahitamo kugikora. Cyane. None nubwo icyaha wosanga kiri tayari, usoza ugerageza. Uzakirinda kubera ko Ukirinde kubera ko icyaha ni biravuga kibi. ngo kwirinda mukongereho ingeso nziza. Ingeso nziza nyine nicyo kintu Ingeso mudafite. nziza nicyo kibazo Guys, No. turabakunda, muri inshuti zacu. Cyane. Tubasezeye n'ubundi tubasaba Abantu bagende bakore subscribe. tubasaba Turavuga kudukandira ku kibiriti. subscribe. Ikibiriti. Dufite channel Ese yitwa ngo bazacyita gute ngo ni mu Giswahili? Kibiriti. Kiberiti. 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 Muri Kongo hari ibibiriti byabaga bifite amoko, ugasanga ngo ni za kasu. Ntabwo ari buriki. Ntabwo ari buri Ntabwo ari buriki. Ikibiriti ubona kiriya Ni cy'umwambi. ikibiriti kiriya cy'imyambi. Cyo kibiriti mugende mugikandeho. Mugikandeho. Subscribe. Mukore subscribe na share n'ibindi byose, muzaba mugize Amakuru neza. meza azaguma bageraho. Turabakunda, nawe utaha. Ciao ciao.